yandi gushime kandi bikomeye ese muko mu byukuri umuntu ashobora kumara iminsi ngahe atararya mu byukuri byamuviramo urupfu ese ko mu byukuri ni ikibazo cyiza kandi mu byukuri tugiye gufasha mu byukuri ese iki ni ikibazo gikomeye ese kuko umuntu ahagaritse kurya yamara iminsi ngahe atarapfa nuvuga ni ikibazo gikomeye kandi burya kiganisha nyine ku buzima bw'umuntu reka tugerageze tugisubize mu buryo bwinshi bufatika kandi rwose bagishatse mu dushingiye kumenyi bwa science n'ukuri ku mubiri w'umuntu mene magambo ise umuntu ahagaritse nyine kurya yamara iminsi ngahe atarapfa mu byukuri umuntu nyine ashobora kumara hagati y'iminsi 30 n'iminsi 60 agize atarapfa atarafata nyine ibyo kurya bitewe n'ibintu bikurikira kandi umuntu akaba kiriho bitewe burya mu bigira rero uruhare burya mu gihe nyine umuntu yamara atararya no kuvuga ngo harimo ikintu cya mbere cyitwa amazi burya nubwo umuntu ashobora nyine kumara igihe kinini atarya cyase abirunga natararya nta muntu nyine burya nta muntu ushobora kumara iminsi irenga itatu cyangwa se 7 ataranywa amazi iyo rero udafite amazi burya mu mubiri cyangwa se udafite amazi mu mubiri burya wawe utakaza amazi n'imyunyungu bikaba rero byamuviramo urupfu vuba cyane. Ikindi kiza ku mwanya wa kabiri ibiryo yari afite imbere burya umuntu ufite umubiri ufite ibinure byinshi byibuze basi ashobora kubaho igihe burya kirekire kurusha umuntu unanutse cyane ko burya umubiri ukoresha ibinure nk'ingufu. Ikindi kiza ku mwanya wa gatatu burya harimo ubuzima busanzwe no kuvuga rero burya umuntu ufite ubuzima uburwayi nyine nka diabete umuvuduko w'amaraso cyangwa se umutima ryashobora kugira kudatinda. Ikindi burya umuntu muzima rero ashobora giye kumara igihe kirekire ariko burya umubiri burya ukaba ugenda nyine usenyuka gahoro cyase gake. Ikindi kiza ku mwanya wa kane harimo imiterere y'umubiri n'imyaka no kuvuga abana bato burya cyangwa se abageze mu zabukuru burya ntibamara igihe kinini nk'abantu nyine bakuru bazima umubiri wabo ubukeneye cyase ukeneye byinshi nyine vuba. Ikindi rero burya iwamenya ibyo science igaragaza burya harimo ingingo igihe umuntu nyine ashobora akumara burya adafata amazi n'ibiryo iminsi burya 3 gusa ibihagije mu yandi magambo rero adafata ibiryo rero ariko burya adafata ibiryo ariko anywa amazi ho noneho byo nibura basi science igaragaza ko nibura basi ashobora kumara iminsi 30 cyangwa se iminsi 60 ashonjeshwa nyine nk'uburyo nyine bwo kwigiriza icyo bita fasting bitewe rero sasa mukuri bitewe n'uko nyine bateguye hari abamara nyine ibyumweru 2 sakabamana bamara n'ibyumweru bitewe n'impamvu sasa mukuri rero harimo rero burya ibyo byose burya rero bishobora nyine kumara nyine amasaha make nk'urugero nko kuba umuntu yabarwaye adafata amazi n'ibiryo burya bishobora gutuma umuntu yapfa vuba mu gihe cyihuse. Ikindi rero cyo kwitondera burya nuko burya kureka kurya si byiza na gato uretse igihe nyine bigenzurwa ku buryo nyine bwo kwigiriza ku mpamvu ziki zivuga butumwa cyangwa se ubuzima bwite bwa muntu kubw'izindi mpamvu zindi burya ntago ari byiza no kunda burya kwiriza cyane kuko burya nibyo bishobora no kugira no kuba byakura uburwayi bw'igifu. Ikindi burya harimo kugabanya isukari burya mu maraso bikabije gutera isereri akwiheba kwigunga gupfa birumvikana hakazamo rero n'ibindi byinshi bitandukanye ushobora guhura nabyo. Ikindi rero kiyongera burya urugero twafata hari abantu burya babayeho imyaka cyangwa babayeho iminsi 40 ndetse na 50 bari mu myerekano icyo bita hunger strike bari myerekano yitwa ni hunger strike no kuvuga ngo ariko burya bagendaga burya banywa amazi gusa abandi burya batangira kwifashisha iki intungamubiri z'amazi burya ko nazo zifitemo ukuntu zishobora kurinda ubuzima. Burya icyo nakubwira nuko burya umuntu ashobora kumara nibura basi iminsi 30 cyangwa 60 atarya ariko burya anywa amazi gusa ariko burya ubuzima bwe bugenda nyine bugite butakaza ubudahangarwa. Iyo rero adafite amazi burya ashobora gupfa mu minsi 3 gusa iyo nta n'amazi yanywe burya umuntu no mu minsi 3 ashobora gupfa. Buryo kurera sasa mukurero byinshi byo wamenya burya nuko fasting buryo bwo kwiriza burya ku buryo nyine butabangamira ubuzima burya ni ikintu cy'ingenzi uko rero warya neza burya ukoresheje amafunguro meza kandi make ya burya nabyo bijyagira byafasha ubuzima bwawe. Sasa rero mu byo kurero ndagushimiye ndumva rasobanukiwe.